ama gangster yanjye ko idufitanye gahunda eh nyine mama yarantumye mane yarantumye ku centre ariko ndaje eh nasuwe ndaje ndahagira mu kanya gatoya karimbe nyine nambaye igisigaye nukuza nkahita ngiye ah oya nacyo nambaye mane ntabwo ndi oya ndaje tute tugenda gusa gege ziramwa ndazibeshya ngukira reka mbanze ntekereza uko ndibuze kuzibeshya nabyutse mva kuvoma ku kivu nasuwe mvuye yanjye gusenya muri nyungu mvuye yo veya nko bisigitinduro cy'inka ziriyo iyo mirimo urayumva gute tenambare da bataza kuncishamo ijisho Chamachiri. Jama muhu ni siri tao changu home ne kare katuchi chijama njenda chidi uranga sabi yu sabi mama nzangwere chira cho chana kui chasha ndagaskuna byibere yewe zaje byirirwa bihamagara umuntu ara byibere cyane nana gishotanye kandi umuntu yavugoma reka reka kwanza kiba cyana cyerewe kikaza kitanagukuri iyi ngumura yizi uko umuntu yavugoma ari birimo Mwaka mwaka ndakonjira tu. Nari bika tugiye. Kanze nkwere. Tugifate sha. Tugitanga tambi kute tukimene. Nari. mwambabariyeko tambabari kumbare mwa Temmas. Ikari byo man. Uramutse wakunze video za part.G generation comedy kora ukorena twubaka ku Rwanda twifuza.